DJ começa na mão. rero mutera intambwe mugana mu cicaro abandi ndaza kubasaba komeza tube duhagaze komeza tuze guhagarara twese komeza tube duhagaze yes DJ urakoze cyane iyo nanga yicogoze tugihagaze tutaragira n'ico tuvuga ndabizi kuko zose tubishobozwa na Kristo kuko ni uzuduha imbaraga uyu mwanya rero n'umwanya mwiza w'abavyeyi tubifashijwemo n'Imana yatugiye kugira ngo kuri uyu munsi tubashe kuba ahantu abavyeyi abavandimwe abatumirwa bose imiryango yacu yombi rero munyemerere tutaragira ico tuvuga kindi cyangwa se ngo tugere mu mwanya w'amagambo munyemerere twubaha Imana twubaha yaduhanze hanyuma ndaza gusaba reverendation no twemerere dufatire ndangurura amajwi hanyuma uturagize Imana cyane umushumba reka basabe mwicarire ariko bageni mukomeze kuba muhagaze ndabizi ko twese twishimiye uyu munsi mwiza w'abana bacu munyemerere rero twahuza ibiganza ku bwabo murakoze cyane Imana ko dufite abashitsi benshi tuza kubana nabo muri gicamunsi cy'uyu munsi rero njya kugira Imana ibyo watubwiye twabikoze nk'umubyeyi abashitsi bacu bageze ku cicaro uraza kureba n'abashumba bose ibyicaro bakwiye twabamaze kubigeramo rero uraza kunyemerera muri aka kanya mbashe kwakira barumuna banje nabo bashiki banje turi kumwe kuri uyu munsi nawe mu kanya abana baraza kumpera indangurura amajwi kugira ngo bashe kutwakirira umushitsi mukuru nimunyemerere duhere kuri urubyiruko rwacu tubashimire abana bacu bashiki bacu barumuna bacu muzukuri mwakoze neza mwakoze igikorwa cyiza cy'urukundo tutabura kubashimira nimunyemerere duhuze ibiganza ku bw'aba bana bacu tubashimira yego ushobora kwicarira reka kandi nongere nshimire protocole w'abageni bacu bakoze kandi bakoresha umwanya wawe neza Imana igumugisha mwinshi bakumera amashini nawe menshi hanyuma bashe kugera mu cicaro cyawe bakoze cyane reka nanone bashe kwiyegereza marene na pare bakoze neza urabona ko abageni bacu muzukuri barasa neza bambaye neza mbese barikwije cy'umunyamurenge ciza barikwije si bose bakora ibyo bakoze ariko reka tubashimire muzukuri muri abavyeyi beza muri abajanama beza ubwabo rero marene na pare mubampera amashi menshi tubashimira cyane hanyuma namwe basabe imwicarire ndavuga pare na marene aho hari icuyaga niko guhagarikira ko murakinisha kutotokerana ibete kumva ko birasa
amashi menshi kuri Iveta, menshi cyane. Oya, ayo mashi ntaranyurwa, ndetse ndanyurwa rwose. Umumpera amashi menshi umugeni wacu akoze cyane. Yicarire, ushobora kwiyicarira. Reke nawe nugira amahirwe Iveta akabona ko icyo cyicaro kigukwiriye, arahaguruka arebe ko iyo ntebe igukwiye. Naza gusanga nta kibazo iyo ntebe ifashe neza, aza kuguha ikaze. Gahiganje base pake ga turabibona uraza tubonye ko twavuze ngo wenka bishaganya bakaza batinya kanisa rirakomeye yego twakirira turubona ko abantu bakwiye umwakira icyo kirahure hanyuma umuduhera ikaze to nawe ureke kugararamba uzorohera wanyu ngaho twagiye asande cyane umpera mashini ntacyo bitwaye umuntu nakora neza bishimirwe ngaho icara yaragiye kugararamba nivyo rero ndatanya kugira Imana umanyano wawe usore wa karushije yakoze neza reka sabe mu mpera mashi nongera nanje biyegereza muri iki cyicaro uyu munsi wa none karushije bose bagendanye cyangwa se bicaye ahangaha ababyeyi bacu n'abasiteri baturanye abishwa n'abakwe
ngaho banza byinshi ndebe ko reka bagukingura ukundebe neza. yego yego Nongere cyangwa ongera nawe byinshi karame kararyoshye kabisa tukubereye maso tukurebe maso tukavuga tubiteho ariko namwe mutwemerera ababyeyi bacu dukomeze n'ikiganiro. urakoze cyane, urakoze umutoza wabitoje neza. Kega reka mvuge mpagaze yuko uyu munsi ndabona ko nari mwiteguye cyane, izi minsi ni cyane. yego Kega urakabyara uzakisha urakabyara imbyeyi nzima, dore ko duturanye tuvukana dufite imwe, tukaba dusangiye kandi dusangiye byinshi, dusangiye amasoko, dusangiye inzuri, dusangiye imisozi, dusangiye n'umwana. Bukeye umusaza byinshi aje gutanga araduhamagara ati bana dore nzi iminsi isigaje, izi minsi maze ariko iminsi isigaje sinayimenya, ndagira ngo munegere muze mbabwire baganirire tuganire. Nsarenza nkunda kuvuga mpaye ndeba Kega mu maso, niko kwiza n'ubundi ariko niba ibyuma nabyo by'ikoranabuhanga ni byiza. Nuko umusaza byinshi aratubwira ati bana dore murambona imyaka yanje ngeze mu zabukuru, nashatse inshuti, naragabye naragabiwe, naratabaye naratabawe, dufite inshuti nyinshi, hari inshuti ziduhingira, hari izituzitirira, ariko ndagira ngo mbabwire inshuti nyanshuti, ya nshuti mujana ntiyugusige, inshuti musangira ntiyugucure, ndetse inshuti ubitsa n'ijambo ukakubikira ibanga. Iyo turi zindi kwisonga kwikubitiro, niwagira icyo wabura, niwagira icyo washaka ntugashakire munsi y'inzira, tukihe uzaje kwa Kega. Uwo Kega ni inshuti zanje, niyo nshuti mbasigiye. Hariho n'izindi ariko kwisonga uzaje kwa Kega, icyo utazaba ufite cyose Kega azakigumana. Nuko byayizima abana ntitwabuze guseka, umusaza iby'umusaza ngo hari ku ruhiri inka zari zibyaye ibiseke byari byuzuye, icyo tuzabura ni iki muri uru rugo? Ariko umusaza arababwira ati hari icyo mutagira, muri benshi ariko tumwakwibyarira umukwe, kandi ikindi tumwakwibyarira n'ibindi bishobora no kuza, ariko ibyo byombi ntibyabageraho, muzibuke kuja kwa Kega. Uti rwose mukuru ni umukuru, atubwiye ijambo rizima. Nuko byayizima nanone ntibyatinze, ya nzara byinshi yatubwiraga irotota iraza iraseruka mu muryango, abasaza babura uwabacanira urukwi, nanone iratambuka igera mu mbere, ababyeyi babura wategura ingeregere, ntiyegera aho ngaho nanone irinjira igera no ku mukamyi, umukamyi abura umukamishi. Nuko turunamanwa tuti twibuka rya jambo rya mukuru, reka mbasabe dutuze
dutuze umutima w'imfura ugira imfuruka nyinshi twemerere. nabonye ufite inzara nyinshi ayibonye wa Imana yagaragaye cyane ngo nabibonye yagize ikintu cyinshi urakoze rwose rero zishobora cyane urakoze kagari maze yo kumushimira kagari yishimye ndagira ngo maze gushimira icyiciro cyiza wateguriye yituka ku ntego hano babashe kumwakira yego bakora neza ndetse baza kumufitiza hirya mu gikari ugezeyo babashe kumufitiza ibiryo by'abageni turabona aho ngaho bakomeje kumwitaho ndetse bazana gushyikiriza abashumba kuko babona hari imbere yego abana bacu babasha kubonesha umugisha nuko kubera ko ari umuco wacu ubaruze kubashyikiriza abateka rero koze ndabigushimiye. uragahora ushima. kigira kabiri wavuze amagambo kubera kuko nari kubwiye ngo urashonje kandi nyine umuntu yashonga anatuvidimo. yego hanyuma uravuga uti nanone kubera kuko twagiye dusangira byinshi hari umukurambere wacu ari umusaza byinshi yaratubwiye ati bana banje kwa kundi baca umugani ngo ikinyoni kigutse kitavuze bacita icyana, ati ngeze muri za bukuru, ati kandi ejo n'ejo bundi nshobora kuryamira ukuboko kw'abagabo nanone kanatabaruka, atariko nanone ntabwo nagenda ntagize icyo mbabwiye. Arababwira ati mfite inshuti kandi ndetse inshuti nziza kandi inshuti nishi, atariko nanone inshuti iza ku isonga mfite imfura bita Kega. Ati rero uzaterwa n'inzara uzagenda umwirukankire kuko izakumariza. Ati kandi nanone hari inzara utazabasha kwimarira, ati kandi uzagira iyo nzara ubyajije ikazibyaye, ati kandi nanone ugire n'inzara ndetse ufite n'ibiryo uhunitse ibintu byinshi, uhunitse ibiryo, atariko nanone izo ngizo zose tuzabasha kubyikemurira, uzabikemurirwa n'inshuti n'abavandimwe wabashije kwishyibana nabo. Rero nshuti yanje, kubera kuko ndasubira mu magambo menshi, izo twaganiriye nawe twarabiganiriye kandi ndabizi kuko uri imfura nziza, ntabwo twaje kuvugira amagambo hano ngo tuvuge ibyo tutabashije kuganira. rero umusaza Kega yadutumye bijya byose wavuze by'abagabo byabaye n'abandi n'abaganda baje, ibyo zose niko byagenze. Aratubwira ati rero nimumara kugera hano mu kirambi cyo kwa byinshi, ntabwo ari bijya bazavuga ngo ntibabafata neza, ati kubera kuko byinshi ni imfura nziza, igihe cyose iyo duhuye badufata neza. Aratubwira ati nitumara guhura tumaze kuganira tubagabire ko ntabashidimo mu bwonko bwawe cyangwa bategereje kuko mvuga irya nyuma. Arambwira ngo dushike tubagabire. Rero reka nsabe umwana wanje iraseruka atambukire hano imbere, reka musabe atambukire hano imbere kugira ngo bashe kugabira byinshi. Ushobora kwigira hano hafi kugira ngo cyane rwose igira hano hafi waka. yego twaganiriye byinshi kandi uyu mwana wanje hano nyiraseruka yabonaga basazaga bazaga mu gitondo kigoroba bakaza baje iwacu. Rero mwana wanje aba nibo babyeyi bazaga kukusaba, bamugusabira kugira ngo uzabashe kubafasha ubatoragurire udukwi ndetse wahirire n'inyana icyarire. Rero ngiye kumugushikiriza ku mugaragaro byinshi, imfura zose zihari zibireba kugira ngo ubashe kumwakira. Kandi ndabizi ntabwo nja kukubwira ngo uzamufate neza uzagire gutya, uramubona ngira ngo abonye ko asa neza. sinone mubona Arasa yego rwose arasa neza, n'umwana wamwoye amata kandi agasubira, kandi aba ari bo bose abasanziriya kwa byinshi ndabizi ko asanze ba nyirasenge. Ni ukuvuga ngo
n'umwana mutoya ariko asanzeyo abakuru ba nyirasenge icyo atabasha gukora ntabwo azaba ari ibigiririzi ahubwo nuko azaba ari umwana agomba kwigishwa byinshi yarataramenya rero kaba mugushikirije ku mugaragaro kugira ngo ubashe kumwakira ahasigaye inshuti yanje usaba ibyaha urakoze ukihagaze aho yego kwa byinshi mwabonye byari biteye ishema ngo ariko reka nsaba umusore waje amunakirire namara kunakirira ndatambuka jenyine yo kubasingiriza iyo mikoro gira dutanga impundu sibyo ngaho iva hejuru wigire hino gatoya munakirire numara kumunakirira musubize mu cyicaro mwicare gatoya mutuze hanyuma yego hano nanisabye ngo umunakirire urakoze cyane numara kumunakirira mutera intambwe gahoro musubira hariya naje ngiye guca hariya hanyuma nange mikoro irabatere izo mpundu hanyuma gahoro muzamuka gira twumva impundu wowe bahagaze gatoya rwose nta kibazo yego izo ni impundu zo kwa byinshi zo kwishimira uriya mwari cyangwa se uriya mwana uriya mugeni uriya mumararungu duhaye yego ukihagaze aho ngaho rero uriya ni umusore uramuzi ndakubona nawe ugeze mu zabukuru rwose imyaka ko iragenda reka kubwire ngo urumva umunsi uzamukenera umunsi wose uzamutekereza tukamutindeho uzamuhamagare uzamugane uzamusange icyo uzashaka cyose azakiguma iyi ni ingabo nziza ingabo ariko turamusanga nta kundi 50 none rero reka nsaba abana banzanire ukiri aho ngaho yego uwangabiye umuntu ntabwo nogahigwamo tutishimiye ubukwe waje mu muryango wawe kandi ziriya mpundu barimo bavuza hariya nizo kwishimira umwari twabahaye rero naje kubwo kwishimira ubukwe ndagira ngo tuze impundu nziza nyine zo kwakira umukwe muri runo rwo iwacu rwo kwa Kenga yego ngaho nazumvishe murakoze cyane zo kwakira umukwe urakoze rwose yego rero kuko nari mvuze n'imigani niyo twasanze kandi no kuyihindura byakunda ariko tuburekeye no kuguka utacubaye baravuga ngo akanwa kavuze inka ntikarara amata rero ni akanwa kavuze ibyiza uduhaye umugeni turakwishimiye rero ngaho urakoze cyane byinshi ndashimye ubuzimano nziza umpaye ndayishimye rwose urakoze cyane hanyuma nshuti yanje nimba wunemerera n'ubundi ngakomezanya n'ijambo ndumva nta kibazo yego rwose nta kibazo rwose byinshi urakabyara ubyajije kabyara ntanze niyo kubanza kugushimira uragahora ushima mu minsi ishize twari turi hano iwawe mu nkambi uratwakira neza yego umaze kutwakira imigenzo yose twarayikoze kuko igenwe ndetse tumaze kurangiza iyo migenzo yose turavuga ati reka tuze twikurure umwana kugira ngo tubashe kuzana ibintu byose by'ibyambikwa byiwe ngira ngo wabibonye rwose twazanye ibintu byose nubwo tagenda bivuga mu mazina twazanye imyenda yo gusengana twazanye imyenda yo gukorana twazanye n'agashamba karakifu twazanye n'amashyiga twazanye utuzi
baze gushiza imitwa nabashe kukuzanira. Rero ndagira ngo mbasabe muyigirize hano hafi, kandi muyigize hariya hafi ku basaza, muyibashikirize muyitange kugira ngo tubashe kuyisanga. urakoze cyane. Rero inshuti yanje byinshi tukaba tubibashikirize ku mugaragaro, Yego yego yego. ubashe kuyakira, kandi turabizi kuko umwana ntabwo azacuka kwa se, Yego yego. n'ubundi zo dufite n'ubundi turabisangiye. Nuko Ariko nanone umusaza Kega akaba yantumye amagambo agera ko kuri 2 cyangwa 3. Yambwiye ngo mutwereke aho mubakiye umwana. Iryo ni ijambo rya mbere. Ijambo rya kabiri aratubwira ngo umwana niyaruhuka azongere aze abashe kudusura atuganirize. Rero gusaba, ndabizi ko umusaza mwiza cyangwa se umubyeyi mwiza, rero ubusabe bwacu ubaye ubwemeye. Rero ijambo ryawe asigaye inshuti yanje, usabwe cyane. yego urakabyara Kega. Urakabyaro cyane. Reka musabe usubire mu cyicaro cyawe. Urakoze cyane. Kandi nawe tubasaba igihari. Ariko icyo wasaba cyose gihari gihari. Uravuze uti umwana mwakusanye mwamuzanye imitwa, iyo yose twabibonye tubwirwa tubisubiramo. Kandi urashaka wenda no kugera aho umwana yubakiwe. Ibyo rwose nabyo turabibemereye. Hari abasore babatambagiza bahageza. Ikindi kandi uti namara kwicara, namara kuruhuka, akazagera no mu rugo akaza kugusura. Rwose ibyo nabyo turabishaka. Rero Kega, reka nkubwire ngo ndashimye kandi ndashimye tunakomeye amashi menshi cyane, amashi menshi ku babyeyi bacu. Ishyari mu mashi, tujya tuzana ibyishimo, tuba twaje mu bukwe bw'abana bacu. Muraberewe kandi murasa neza, warasinziriye kandi wasinziriye neza. Wowe iyo ubwiye umwana ngo yatonye neza, uzana umwana ubabwirire ijambo. Ariko ijyago cy'ikiyoka cyateye mu bene aya masaha, noneho kandi kwikora barenda ushaka mureke no cyangwa muze n'amahitamo ni ayanyu, muze murabafasha n'amahoro bwabo. Yego. Hanyuma muraza gucumba neza, murareka amazi ashye neza, namara gushya mushiremo. Nimara kuyishyiramo muraza gusenga. DJ buretse gatoya, muraza gusenga. Kandi kera kose tubagaza bavuga ngo umuntu mw'izina ngo ntasenga, iyo abantu banezerewe. Iyo barasenga cyangwa se bakaba bazwi n'umwuka wera wari mu gusenga. Ariko ubu zaragoye, reka namwe mbabwire aya makuru. Nimumara gucunga umutsima neza neza, mwitegura kuza gusenga. Kandi no gusenga bigaragara ariko mushobora no kuza kureka amasengesho yo kujya se ntagaragara gusubiramo kandi. Yego. Ngaho mu cyaro umuntu ari Rwanda ishyiga rimwe ubundi riri hari imbeho ariko cyo kwa mwino sote hinduka icyayi bacu kuko utaho se bidosegeje mu mutima. Amashi menshi rero ku bageni bacu, amashi menshi cyane, amashi menshi cyane, amashi menshi. Yego. Mwitegura isengesho. Mwitegura sikura ubundi bagirwa magaza. Icyo navuze kera kujara. Hanyuma protokolo kuvuga.
urakoze wavuze ngo mbere yake babwira amakuru kera tukandika u Rwanda twagavuga ngo paruwasi kitu biri kona n'amacupa macu twavuze ngo murabanza musenge aho ni muce bugufi dusenge dusengere kandi musenge uvene muce bugufi gamumirize amen abane mufungure mubaha amashi ntacyo bitwaye ko baradutegurira ibintu neza sandi twihute protokole twihute murakoze cyane wamperezo birahure murakoze cyane amashi menshi cyane hanyuma yicarire Ivete nawe nakwishyure nikake bakubaza bavuga yego ariko ino sare nimwe bambere kwimana amashi Imana ibahumugisha kuko kwimana amashi yicarire nawe hanyuma nimuze hano mubakire birahure hanyuma muze hano buto nimuze hano na Ivete nimuze hano muze cyane pare twemerera imbere pare ngwino wewe era hano hanyuma saba basore babiri nimuze babiri hariya babiri twihute hanyuma mwebwe bimeze bite murakoze cyane wegere hano wegere abana wegere hano murakoze cyane tubashimire ababyeyi bacu tubazirikane neza yanyu kandi kubw'impamvu z'umwanya twemere twakirire izi mpano ndagira ngo sawa bamenye ingofero yonyine mera abageni mera batoto na garuke kose reka tubashimire ababyeyi bacu twemerere twakirire iyi mpano nziza isumba izindi hanyuma muze kureba hano mwinshi twemerere rero iyo ngofero papa muhagarare twege kwihuta twemerere iyo ngofero ishire ku mutwe ndabizi ko kega atari umugugu ko amashi ndabizi ko mutagenda nyine biguha koze cyane Imana ibahumugisha mwinshi ati si ibyo gusa bampera inkoni mera butoto na Ivete yego papa utwakirire kandi inkoni y'agaciro inkoni y'ishema umuryango wacu cyane twemerera iyo muntu izamure yereka bari hano bataramyi ndabizi kuko baza kuguha amashi menshi iwacu murakoze ati si ibyo gusa hari igiseke cya mama twakirire igiseke gishemo amabanga agize imitima yacu tunuza kugabanya umwanya ugeze mu rugo uraza kutwemerera ufungure harimo byinshi kandi ndabizi ko biza kugushimisha nimumere mama nawe amashi menshi cyane ugihagaze ifoto nziza ufite izo mpano gutyo mwembe na papa gutyo wamfotora ifoto nziza nakoze cyane babampera amashi hanyuma musubire mu cyicaro cyanyu nakoze cyane reka sabe nanone ababyeyi ba butoto namwe nimuze ababyeyi bacu ndavuga mama na papa nimuze tubashimire
hanyuma nsabe nanone umuntu ufite izo mpano mvuye kuvuga nazizane duhagararane hano. Koze cyane umubyeyi mama nushaka guhagarara aho ngaho aho ugeze mwegere umukazana mukomeze gamo mukomeze mu mwishimye n'amahoro cyane. Reka ngusabe bamere ingofero yonyine wemera abageni utoto na Yvette yego koze. Hanyuma ababyeyi bacu dukunda twishimira uyu ni wa munsi mwiza twasabyeho Imana nawe yatwemereye umunsi yabikoze twemereye twishimane namwe twakirira iyi mpano twakiriye impano mama nawe twemere ko kuri iyo mpano ni mubyeyi wacu koze cyane. Hanyuma data reka nkwibwirira ijambo hato abana batinye gukora mu ruhara rw'umusaza twemerera uzamure iyo ngofero hanyuma ishire ku mutwe zishisha umugogo w'amashi mu mumpera amashi menshi cyane ku mubyeyi wacu ati si ibyo gusa ngira kandi bampereye inkoni numara ugaruke koze cyane data. Iyi ni inkoni nziza y'ubutsinzi y'ubutwari turazirikana urugendo mama uzajya wibuka nawe kuko yego nakoze cyane twemerera uzamura iyo nkoni abaraha barakumpera amashi ndabizi asande cyane. Bambere nanone icyo giseke bagishikiriza umubyeyi ndavuga mama turazirikana ineza yawe ndahwema kutwereka nk'abana turazirikana ibitaramo byawe turazirikana inama zawe zidahwema nk'umubyeyi wacu utwemerere mama utwakira icyo giseke. Hanyuma nimumpere mama amashi menshi cyane musubirize icyo giseke gatoya musubirize umunota umwe musubirize yongera gifate hanyuma bafotora ifoto nziza. Rakoze cyane Imana imugisha mwinshi. Reka mbasabe mwongere musubire mu byicaro byanyu. Toto turakomeje mama nagaruke bavuze ngo impano ya mama impano bini yafungiye mama naze yizana iyo mpano yakurikirwa na famiye ya bukuru nawe witegura impera abageni hanyuma baze kwishikiriza mama. Koze cyane twongeye gushimira mama. Abana bahungu bakunda ababyeyi cyane ariko ngo bagera kuri ba nyina bagakabya nuko nyine niko biba bimeze. Murakoze cyane babyeyi bacu mushobora gusubira mu cyicaro. Sabe kandi famiye ya bukuru nibaze nabo tubashimire. Famiye ya bukuru yego uza niyo impano ya bukuru twabivuganye ngo twihutishe impano. Hari impano ya bukuru ishamishe bukuru twakirira iyo mpano itonde haruje kwakira yego akoze uyafata kuri iyo mpano rwose n'amahoro akoze cyane mane kumugisha mwinshi. Hanyuma hari famiye Fred nakurikirwa na famiye Titi izo mpano muzegeranye. Famiye Fred naze Fred akoze cyane mutwakirira iyo mpano murebe hano kuri kamera. Famiye Titi mwihuse oya hari foto itafoto noneho gaba bacu tibazapfukama kamujya kuri wacu Fred akoze cyane. Hanyuma twisabe famiye Titi imuze bigera abageni bambere iyo mpano. Dusabe famiye ya Rudacogora Blaise bayizane Blaise famiye ya Blaise naze ngo tubashimire mwe nasubire hano subire hariya gutyo koze. Hanyuma murebe hano noneho ifoto nziza. Dusabe kandi nyirabukwe ari we mubyeyi kandi wa Utoto naze tumushimire nyirabukwe mama ngwino uza niyo mpano twihuta impano ya nyirabukwe rire mama dukorere kuri iyo mpano ibamugisha mwinshi akoze cyane ushobora gusubira mu byicaro. Hanyuma kandi hari impano Utoto yageneye Yvette imuyizane. Akoze cyane iyi foto nkunda kwitinda aho nabe n'abafotografe dukorana nzambe babwira bakomeze kuzamupfukama neza tukamenya ko iyi foto ari sawa. Akenshi igihe nizija muri salo uyamfuraye haki Yvette iyo ni impano y'umugabo
murakoze cyane, murakoze. Ifoto yabonetse uyu munsi w'abasonere rwose nimuje muri impano yangira famiye yangira abakunzi nimuze tubashimire. Mama noneho tusubira hariya. Famiye yangira abakunzi baraza gukurikirwa na famiye ya Sebineza. Famiye ya Sebineza nimuze muza niyo mpano ya Sebineza cyangwa se umuryango famiye ya Sebineza. Famiye ya Sebineza nibatambuke twihute. Famiye ya Sebineza barakurikirwa na famiye ya Nkurunziza. Twakirira iyo mpano. Twakirira namwe iyo mpano. Barakurikirwa na famiye ya Hasabwa natambuke nawe tumushimire. Arakoze cyane famiye ya Hasabwa niyo mpano yabo nawe twongere na Marene, impano ya Marene. Koze cyane Marene naze. Uyo bavuga Marene ngira ngo napare fotoze mwese yo mpano. Koze cyane famiye ya Ngabo. Famiye ya Ngabo namwe nimuze tubashimire. Famiye ya Ngabo barakurikirwa na famiye ya Rumenge. Famiye ya Ngabo nimuze tubashimire. Famiye ya Ngabo tubashimire. Murebe hano kuri dusabe nanone famiye ya Rumenge nimuze. Famiye Rumenge muze cyane ane umugisha mwinshi. Yego murakoze cyane ariko si umugabo biyegereje umupasiteri. Aba bantu banditse hano bazodukoraho. Umuntu bamwegereje afite titre ya revera nimaraga njewe ga bihondwa nkange kuvanga Rumenge hano. Mwashizeho ni rya revera n'igiwe nibyo ribanziriza iryiwe. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha mwinshi. Hanyuma reka dusabe Nyabambe nawe natambuke. Tumushimire. Nyabambe natambuke tumushimire. Twakirira iyo mpano. Hanyuma dusabe Bidinga tambuke. Famiye Bidinga batambuke nabo tubashimire. Murakoze cyane. Famiye Bidinga twemerera twakirira impano. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Kadusabe hari impano ya Butoto na Bukuru bayizane. Butoto na Bukuru nimuze tubahe impano hano. Butoto na Bukuru nibaze tubashimire. Hanyuma murebe hano. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha mwinshi. Hanyuma hari impano nanone Ivete yageneye Butoto nize muyizana iyo mpano. Ivete yageneye umugabo cyangwa se umukunzi we. Hanyuma hari indi mpano mwambwiye mutanditse hano nayo ni muyizane tumenye tuyiha. Iyo ni impano Butoto ndagira ngo usabe iyo mpano yakire neza. Byishimo byinshi. Murakoze cyane. Hari n'impano mwambwiye kadusabe Papa Sebintu naze ibampere. Hanyuma aratambuka bampere iyo mpano. Papa Sebintu naze tumushimire.
hariya bafotore. Hanyuma hari abakolege ba Butoto bifuje gushima nako gutanga impano, nibaze abakolege be bazana impano yabo babimbwiye ko bayifite. Abakolege ba Butoto, hanyuma tugane ku wundi mwanya. Yego, nimubegere hanyuma mubahe iyo mpano babageneye. Murakoze cyane, twemerere murebe hano babafotore. Murakoze cyane, mane mugisha mwishi. Nimunyemerere twongere duhuze ibiganza kubw'uyu mwanya mwiza. Asante cyane cyane, naribuze gufite indi mpano nawe ashobora kumbwira ko nagize impano zose tuzitangire rimwe. Utugiye mwanya rero w'imiryango, nongere mbibutse ko hari amategeko y'abakuru b'imiryango bashizeho, si jewe murayazi, uzi umubare utagomba kurenza. Ndabisubiramo, ni ukuvuga ngo haravuga abantu bangahe? 6. abo bantu 6 nibarenga abakamika, kandi turabagenera igihe, kandi buri famiye yose turayikubita 20 cyangwa 15. Amahoro, murakoze cyane, murakoze kutwemerera. Famiye ya Kega nimuze muri foto y'umuryango, abantu mwagenye nibo baza gusigara hano. Foto y'umuryango nziza, utambuke. Famiye ya Kega,
baraza abamama baza bakomeza guta amatelefoni hirya no hino, ariko twamugeneye aho azoza yitabira telefone bimworoheye, atarinze gufata simu. wacu ni mwiza kubera ko twabanye muri foyer. Niba hariho abantu twabanye neza, Nyanseruka ni abantu twabanye neza, twabanaga nka mushiki na musaza, ikindi cyo cyose twagifatikanye. Rero Imana yo mu ijuru imuheze umugisha z'ukuri, jewe icyo nzamuha nzamuheza 5,000 famiye yabo. Imana yo mu ijuru imuheze umugisha. Barakoze, nimusubire mu byicaro dukomeze n'abeza kubashye. Bari mudanga impano mwihuta abandi. Rero reka tuze kumvagira abakunzi, nawe nashimye mu magambo make dukundize nyine bijyanye kureba ku masaha. natwe no gushima Imana kugeza munsi y'ibintu byarategura byaragezweho. Twavuga gushimira Imana imbuto tureka gushima. Twebwe amakuru y'uko agitangira kuvugwa twari kure cyane, we bwari kure kandi ingorane zari nyinshi zari gutuma tutaza. Uhereye ku mbere byari bisa nkaho bigoye, dutuma ibyangombwa benshi ntitubona iwacu ngo dushake ibyangombwa, ariko Imana ikindi twari dufite ikibazo cy'abarwayi bari bari mu bitaro. Twari dufite abarwayi bagera kuri 3 bari bari mu bitaro, n'ubu bamwe baracyari birimo. Icyo cyari ikibazo cyari gutuma tutabasha kugera hano, ariko Imana kuba yaraduciriye inzira tukaba twarageze ahandi twareka kubishima. By'umwihariko reka dushimire abantu twakomeje kubana muri zino za gahunda dutegura urubanza. Ndashimira cyane no famiye imaze ivuye aha ngaha ubu nyine irimo bofu kumenge, ikabamo n'abakuruye n'abana biwe. Kuri iyi famiye yaradufashije cyane, twabanye muri byinshi. Bareze umwana bari babanye imyaka 2, twabona kubibashimira. Mu myiteguro
babanye n'umwana baramwigisha bakaba bagejeje ku ntambwe yo kumushingira. Imana ibaheze umugisha. Ka famiye ya Yosefu ubundi gukora ubukwe no mudafite abavyeyi abantu batarabikora tibuze uburemere bwavyo bigira uburemere buteye ubwoba, ariko twaje kugira ibahati dusanga twasize abavyeyi bagumye kubana n'abavyeyi bari mu guhagarara mu mwanya abavyeyi buhagazemo bagakora ivyo abavyeyi bokoze. Ukuri abantu bahagaze muri no mwanya nabo turabashimiye, Imana izobaheza umugisha. Rero nka famiye yacu twateguye impano, reka bene data baze tumuheze impano. Murakoze. murabikora neza rwose. Abashobora kudusiga mu bukwe no kwigizagana n'amasaha twariye turimo turihuta, reka twumve ba nyirarume w'umwana. Ba nyirasenge baratanga impano batandatu ngo barenze wakubari. Ba nyirarume nibavuga nibarangiza, ba nyirasenge baratanga impano, bakurikirane n'abanyakajembwe nabo nibavuga baratanga impano. Turashima Imana kuko tugeze kuri uyu munsi. Kugira umwana akava mu bwana butoya agakura akagera mu gihe cyo kwerekana ibirori kibi, mu mugisha tuzadukesha Imana. Imana yabikoze ihabwa icyubahiro. Natwe abanyirarume turishimye cyane kuba twabaye mu birori by'uyu mwana, kandi turabashimiye kuba baritwaye neza bakaba bagejeje kuri uyu munsi bakatwereka ibirori. Kuba rero twabonye amahirwe yo kubana nabo tukaba mu birori byabo, twabateguriye impano turi bubaheze kumwe na ba nyina wabo n'abandi turi kumwe hano bose. Kandi nanone turabashimiye, muzabyara abahungu muzabyara abakobwa, turi kumwe tuzakomeza dufatikanye, turi inyuma yanyu, icyo muzakenera cyose turacari kumwe tuzagifatikanya. Tanga impano, hanyuma ba nyirasenge w'umwana nibatanga impano, muze batanga impano. Ni amategeko ntabwo ari ba nyirasenge nimutanga impano, kandi murakoze cyane. Ba nyiraswaye neza, yaberetse ibirori. Ba nyogosenge bambwiye ngo babwire ko Imana igumugisha. Hanyuma reka twumve abanyakajembwe nabo baturanye nibatanga impano. Batanga impano rwose nabo bari kuvuga, ariko amategeko y'abanyamurenge muri Kenya yakoze neza cyane, kandi tuzahora tubana ibibazo. Murakoze cyane. Ba nyirasenge kandi nabo nibatange. Ba nyirasenge nibaze batanga impano. Nyirasenge nibaze kugira ngo batange impano bose bari kumwe. Nimuze tuye ba nyirasenge igaragare neza wa impano. Murakoze. Reka nsabe Pastor Sebintu nibatambuke hano, hari impano yabo twibagiye gutanga. Nimuze babashikirize impano yanyu. Pastor guturuka muri Foursquare Kitengela, nimuze. Murebe hariya, murebe photographe. Murakoze cyane Pastor. Reka dusabe nanone umuryango wa byinshi, nimuze foto nziza y'umuryango. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi. Reka rero ifoto nziza y'umuryango.
tukaba twungusa undi muntu mukuru hano mu rugo rwacu, tukaba twungusa umugore mukuru ufite ubwenge bwo kubaka urugo. Imana ishimwe kandi ishimiye inshuti zacu z'abega kuko baduhaye umuntu mukuru ufite ubwenge, n'abandi bashimiye cyane. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Mukiri aho muze kunyemerera gatoya perezida gato gusa, hari umushumba wifuje gutanga impano kubera ko gahunda yihuta no gutanga impano nta jambo. Bashyikiza impano hanyuma asubire mu mwanya we. Ariyo pasiteri igihe cyose yaba yitegera barasenga cyane. Rero Dr. Foswe yakubwira impano cyane umeze rero hafi y'aba
bose babashe kubona umwanya kugira ngo tubashe kubana ahantu dufite amabwe menshi atandukanye ariko yuko babashe kuba tubashe kuba ahantu tubashe kwicara rero ntituri buze gutinda turashima kuko bazuce namwibutse kuko natwe dufite umwana na nyirawo wa butoto adutumira kuba yakira tukabishimira cyane rero ntabwo tutinde kubera ko umwanya wagiye reka dusabe turatanga impano isuri impano abageneye butoto ba nyirarume hanyuma ababyeyi bari kumwe nabo n'abarumuna be hari n'abaramukazi be n'abandi babyeyi turi kumwe nabo baraza guhereza umukecuru iyo mpano murakoze cyane mwese murakoze cyane murakoze cyane turashoje ariko naje reka mbashimire mu magambo magufi ababyeyi abariko batanga impano nibakomeze rwose ndashimira ndetse n'umuryango wa kega babashije kugera hano hose imana ibahonisha ndashimira abana bacu baba baritwaye neza bakaba batweretse ibintu byiza imana ibahonisha kabyari tanje no kugushimira ndagushimira umwanya tugiranye ndagushimira ku gitaramo cyiza twataramanye nawe wabikoze neza nk'imfura nziza rero nshuti yanjye abakuru baca umugani ngo amazi yatebye yageze kure rero ndagira ngo twemerere dusubireyo duhereze twa dukoni kubera kuko twagendanye n'ababyeyi bafite abana kugira ngo n'ubundi dutahe hakiri kare kandi urabizi ko umusaza kega yadutumye kugira ngo tujye kumushyikiriza amakuru hakibona rero nimba witwemerera nshuti yanjye wowe twemerera ahasigaye gusakuza urakabyaje dore ko utari biti nagendanye n'ababyeyi basize abana kumwe n'abungeri kandi inyange zitaratakaze irange zuba none nasaba n'abagoni kugira ngo umusaza kega nawe ko arabaza amakuru cyane ushaka kumenya amakuru uko bimeze byari byiza ni byiza ko tugumana ni byiza ko tubana reka guheza ako gakoni abo babyeyi n'abungeri babe bagiye naho ubundi tubanze tutarama njyewe ntabwo turakesha ijoro turi